Uyu ni wa mwanya tubagezaho ikiganiro wari ndi mbere y'uwuriwe ubuzima ni nk'icyapa kigenda. Iyo tuvuze ubuzima ni nk'icyapa kigenda tuba dushatse kuvuga iki? Tuba tuvuze ko uyu munsi waba uriho neza ariko ejo ukabaho nabi, cyangwa se none ukaba uriho neza ariko ejo ukabaho nabi, cyangwa se none ukaba uriho nabi ariko ejo ukabaho neza. Kubera iki? Kuko ubuzima ni nk'icyapa kigenda. Reka mbabwire, iyo umuntu avuze ubuzima ni nk'icyapa kigenda, rimwe na rimwe tujya tureba cyangwa se tukumva cyangwa se tukarebesha amaso yacu ku mpamvu z'ubuzima tujye tubayemo. Kubera iki? Kuko ubuzima ni nk'icyapa kigenda. Rimwe na rimwe umuntu yabwira undi ngo umuntu abaho none agapfa none, umuntu akabigira nk'ibintu by'imikino. Rero njya nkunda kuvuga ngo nizibika zari amagi, ubu imbere yacu no kuri screen zanyu muri kurebaho umwana afite gitari. Twagenze ibirometero n'ibirometero duturuka mu mujyi wa Kigali tuza mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo, ni mu murenge wa Kinazi, tuje gushaka undi mwana, kuko nkuko twamubonye cyangwa namwe mwamubonye kuvuga nkoranyambaga, natwe twaje kumusura kugira ngo tumurebe muri rwa rugendo rw'ubuzima. Ubuzima ni nk'icyapa kigenda, ku mpamvu bwoko ki? Ku mpamvu zo kugira ngo twumve ibimurimo, ibyo afite, nawe ubwe adatinya kugaragaza, cyane cyane nubwo ari umwana muto ariko n'umwana ufite ubwenge kandi uzi kuvuga. Turakwakiriye. Yego. Amakuru ni meza. Ko witonze cyane kandi mbona cyagihe wahoraho nakubonaga narabonaga. Aya nago nitonze. Irekure rero tuganire. Witwa nde? Bakwita nde? Amazina nitwa Muhoza Amuri. Witwa Muhoza? Amuri. Muhoza Amuri. Uri umwisilamu? Yego. Eh, okay. Yego Muhoza Amuri, turakwakiriye. Yego. Muhoza Amuri? Yego. Wiga mu wa kangahe? Niga mu wa gatanu. Mu wa gatanu primaire? Utuye inaha? Ntuye muri Kinazi. Utuye muri Kinazi. Muhoza Amuri, twarakumvishije, twarakubonye cyane cyane mu musitari, ku musitari uri umwana. Ni iki bakuzi? Banze kunshuranga nyine. Nicyo kintu bakuzi gusa? Wacuranze hehe? Ucuranga hehe? Nacuranze kuri YouTube, mu bukwe, mu bitaramo, hose no mu bisopo. No mu bisopo ujya ugenda ugacuranga? Ninjoro se? Yego. Ngo ngo iki? Kandi uri umwana? Njyana na papa. Ujyana na papa wawe? Rero nk'uko utubwiye ko ujya ucuranga kandi bakagutumira ahantu hose rimwe na rimwe, tangira uduha ku ndirimbo imwe bakuzeho unacuranga cyane, nawe uyamenyeho gucuranga. Kuko nyine wiwe yabashije kuba yajya kwiga inyundo, ubu ntabwo turi kumwe. We uwo mukobwa kwigishaga gitari yabashije kujya kwiga inyundo. Yabashije kujya kwiga inyundo. Nawe se wumva ukeneye kuzajya kwiga nawe inyundo ukameliora? Yego. Bamwe mu bahanzi wumva ukunze cyane, wumva wifuza kuzabana nabo, kandi wumva bafatiraho icyitegererezo cyane cyane ko ukunda gucuranga Zakara hanyuze n'abahe? Makanyaga. Makanyaga no mu kiganiro n'ubushize navuga muvuza Makanyaga uramukunda cyane? Yego. Mwarabonanye se? Twabonanye rimwe ariko nyine urebye twari benshi. Nago nashoboye kuba yine twaganira,
twari utaga cyane twari nk'abantu bagiye muri batanu muri batanu n'abo batanu baganiriye haruwo babashije gukomezanya gukontaktana n'amakanyaga eh barara kuko nayo najyanye n'unyigisha nakandi kana bavukana bobo n'ubacya bacyahura baracyahura kandi nawe ukeneye guhura nawe guhura nawe hari indirimbo imwe muzamukanyaga wabuze irahari wayicurangira abakunzi bacu n'abakunzi bawe ubu ngo bakunzi bacu babaye abakunzi bawe bakumva ubwitoze n'ubugwa neza nibwo bukuranga uragira uti na nawe maka makanyaga ko kanusa kongiye mu kawe ubwo kari kugira ngo kagire gute kamuhamagara rwose aharaze kumva ko bamuririmbye avuga ati ndashaka guhorana nande na muri yego makanyaga hari rero yumve ko hari umwana witwa muri umukunda kandi ugerageza gucuranga indirimbo ze acuranga tuvuga tuti mubonanye byaba ari iki byaba ari amahirwe kuri wowe kuko haraho wabuvuye hari naho wabugize gute hari naho wabugize nta yindi ndirimbo ya makanyaga uzitari yo ngiyo nayo irahari ni iyihe Suzana shyiraho ka Suzana sanje umuziki niwo ukunze kuri niwo ukunze gucuranga cyangwa ukunze kuririmba byose wenda nyine icyo nabanje kwiga gucuranga maze gucuranga maze kwiga gucuranga natangiye ku ndirimbo bita banyeretse urukundo ya makanyaga niyo mpamvu na namukunda niyo mpamvu na namukunda yego none amu wifuza iki niki wifuza mu buzima abantu ushaka kuba gukorera ukumvira nyuzwe niki wifuza nifuza ko wenda urabona uko curanga arababona ko wenda mbizi ako kuri njyewe wenda ibi ntabwo bihagije ketse wenda mbashije nko kuba nakwiga umuziki kandi nkanamenyekana ubashije kwiga umuziki ukanamenyekana bivuze ngo urumva wifuza ko wajya mu ishuri ryigisha umuziki hanyuma ukabikora ari ibintu wamaze kugira gute kwiga yego nicyo wumva wifuza ko abantu bagukorera kuko tuba turebwa cyadukurikirwa n'abantu benshi kandi hari bamwe baba bifuza kuba bazamura abantu bafite impano
wenda binashobotse ushobora ushobora nko kureba umuntu ukishima kuba wamugura nk'igikoresho kuko urabona iyi ngiyi mu minsi mike izaba yarashaje mu minsi mike izaba yarashaje bivuze ngo urifuza gitari nziza inagezweho ukaba wifuza kwiga umuziki ndetse ukabikora ubizi neza amu rero mu by'ukuri twari twarakumvishije ku mbuga nkoranyambaga turavuga tutireka tuzaze akukureba tuzaho ahuba wiga ku kiye kigo njya ku kigo bita GS Nyarugenge mu wa gatanu yego twaje rero kukureba kugira ngo tukorane ikiganiro hanyuma tukwereka abakunzi bacu bakubone hanyuma nibamara kukubona kuko ntabwo habura umuntu wumva iwana kufata akakuzamura kana kurihira umugani n'iryo shuri kwiga umuziki neza uko bishaka ariko nabwo hakenewe imbaraga zawe ufite imbaraga yego ufite ubushake mbegwa urumva ufite ubushake bwawe ushaka kuva naho ushaka kugera gute naho ushaka kugera ngaho hamwe tugiye gusoreza ku ndirimbo imwe kuko iyo twashaka no kugira ngo tukubone tunakwereke abakunzi bacu bakubone bakumenye hanyuma reka ugira indirimbo imwe ushyiraho dusoza ikiganiro kugira ngo weme wamereyore kugira ngo ibintu bijye bigenda neza na gitari nzima kandi nziza kugira ngo ibintu bigende neza ariko wa mwana twabonaga w'umukobwa mwarimbanaga ku kavidiyo nabonye kacicikanye urya we ntabwo muririmbana uriya nyine ubusanzwe hari indirimbo nyine yarambwiye ati mfite impano yo kuririmba wenda nyine nubwo nyine nanjye izo mucurangira nzizi ako nyine wenda nk'iyo twagiye mu bukwe ashobora kuba yafasha kuririmba nananiwe kuko buriya igihe umuntu arimba akananirwa uriya turakorana none umunsi twari kuzana nuko atabashije kuboneka ubutaha wazamudushakira nawe ubutaha twazagarukana nacyo kuko dushaka no kuzagaruka ibintu byarahindutse kuri wowe none se amu mu ndirimbo ucuranga nta ndirimbo y'Imana nayo uzi gucuranga indirimbo y'Imana ntabwo kubera urebye ko namenye gucuranga karahanyuze ntabwo nta yindi ndirimbo usibye ya karahanyuze nayo nabasha gucuranga haba iz'Imana haba na mbene zino zisi za bano bahanzi bari guhanga vuba nta nimwe nari nagerageza ariko buriya Imana ibimfashije nazo nazimenye Imana ibigufashije nazo wazimenye none se amuri wacu ubu rero wabaye iwacu mu ndirimbo za Makanyago waturirimba indirimbo ndumva ari ebyiri ni nizo ndirimbo zonyine za Makanyago ze ebyiri hari n'izindi ndirimbo z'abandi bahanze uzi zakarahanyuze zirahari nazo uzi z'abandi bahanze ni nk'uwuhe muhanzi wundi uzi kandi uzi gucuranga indirimbo yiwe Kamariza hari indirimbo yuzi yego icishaho rega nicyo gituma twari twagize umusozi w'imisozi
cyane amu none indirimbo bita akabura ntikaboneka wabuze kwicuranga yo ndayizi nayo urayizi nayo cishaho rero cisha abakunzi bacu bishime uretse abo bahanze bonyine nta wundi muhanze hari ndirimbo yasaba nanze gucuranga sebanane Kani mani za kujeza hanu shaha kujira. Mwesi na rijande, erja yesu kabisa. Kuko urabizi pe. Nagari vini mjogo kupapira, si vini mjogo kuisha achisha wa ya. Urabizi pa ilaporo yuko, yukuru mgana waka wiga magatanu, jonje ye. Urabizi. Ayiko nakubwira ngo, nugushami imbaraga nyinshi, ndetse ukagomeza ukagerageza cyane, Byanze bikunze. Iyo bitanze biremera ibintu biba biri bibiri iyo bitanze bigira gute biremera nge ntago bizandayizemera bizemera rero shishira gashingura cumu dusoze cyangwa gashingura cumu dusoze Bona faranga.
ndagufashije ndiko iyi ndirimbo noneho yoyoro uyicaze neza cyane reka nkubwire tuzagaruka kugusura dutekereza ko hari ibintu imana izaba yageze gute yakoze ugira telefone se oya wahamagara ushaka wahamagara kuri papa cyane kuri YouTube abariho nimero za munyanze za Teofili Okay, uza na gushaka ratwumuna umugana azagire gute azaduhamagara tugire gute tumukugezeho. Navuga ngo Imana ikwishimire kandi iguhe umugisha cyane kuko wagerageje gucuranga indirimbo nziza cyane. Kandi abakunzi bacu rwose badufashe bagufashe hanyuma turebe ko wavamo umuhanzi wejo, kuvamo akanyaga wejo, ukavamo nabandi banzwe bagiye curanga ba bejo kuko bose nize bikazari iki zaramaje nikamvuge ngo abakunzi bacu bari badukurikiye twaganiraga na Amuri wo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kinazi ni umwana ukiri muto yabigaga ukiga mu mwaka wa gatanu primaire mu mashuri abanza twa twagiriwe rero umugisha wo kuza kumureba ngo tumurebe adusangize kumenya afite no kumano afite idafitwe n'abantu benshi ariko kandi afite kugira ngo twumve ko hari ikintu mwamufasha nk'abakunzi bacu mukamusapotinga akabasha kwiga umuziki uko abyifuza akabasha gucuranga uko abyifuza ndetse akabasha no kubona gitari nabwo nk'uko ageze gute nk'uko abyifuza twabwira ngo mukomeze gukurikira Baraka TV kandi mukore subscribe na share kugira ngo abakunzi banyu n'abakunzi bacu bakunde babone ibiganiro tubagezaho ubuje nuko bukeye murakoze cyane nakagaruka Imana ibishimire byari Sindi Janvier mu kiganiro ubuzima n'icyapa kigenda murakoze cyane murakoze cyane.